nitwa Nzabandora Dominique, ndi umwana mukecuru wa 8 mu bana yabyaye. Mukecuru rero twarabanaga, tukaba tumaze iminsi tubana kuva yava Cyangugu akimukira Kicukiro. Mu buzima busanzwe mukecuru yari umuntu wakundaga abantu bose, ku buryo kumuvuga byagorana. Afite ibigwi navuga ko ari byinshi. Ikintu namwibukiraho cyane kandi ntazigera mwibagirwaho nuko yakundaga ko twiga mu rugo, yakundaga ko twese twiga, mbega tukaba abantu b'abagabo, dore ko we atari yarize. So icyo ni kimwe numva namwibukiraho. Ikindi namwibukiraho nuko mbega n'uburyo yangaburiraga. Ku myaka yanjye aho ngeze aha, yashakaga ko mbyibuha cyane, akangaburira rwose, yewe akampagarara no ku mutwe ati rangiza ibyo biryo. Mbega yari inshuti nziza cyane, yamporaga hafi, akashaka kumenya amakuru yanjye uko bwije n'uko bukeye. Ndumva rero mu burwayi bwa mukecuru twagerageje kubana. Icyaje kumbabaza nuko kugira ngo igihe yatangiye gufatwa cyane yarababaraga cyane, yewe n'ibyo biryo yangaburiraga nanjye bikananira kubirya. Nuko akomeza kubabara kugeza aho bibaye ngombwa ko tumujyana kwa muganga. Ijambo rya nyuma nibuka yambwiye turi kwa muganga, yambwiye yuko yarambajije se wariye? Ndamubwira nti nariye. Ati ese uracyafite umuceri? Ndamubwira nti ndacyawufite. Nuko urumva ko yari umubyeyi wifuzaga yuko umuntu agira ubuzima bwiza, yaharaniraga ko tugira ubuzima bwiza. Nicyo nzamwibukiraho cyane. Ni ukuri Imana imuhe iruhuko ridashira. Ndizera yuko aho agiye ajya ahantu heza, kuko icyanyuma njye numva nibutse gukora ni ugushaka abapadiri kugira ngo bamuhe isakaramentu rya nyuma, kandi byarabaye. Imana ishimwe cyane kandi muhe iruhuko ridashira. Sophie Ramatabaro, je suis la 9e enfant de la famille de maman Domitila Kaneka. Je suis sa cadette, donc la dernière des filles. Et je rends grâce à Dieu pour cette journée. Je rends grâce à Dieu de nous avoir séparés avec notre maman Kaneka Domitila. Nous t'avons beaucoup aimé, maman. Dieu a fait à ce que nous puissions nous séparer aujourd'hui. Vraiment, maman, nous ne pouvons pas t'oublier. Tu as beaucoup fait pour nous. Tu as beaucoup été pour nous. Tu as fait beaucoup de bonnes choses pour nous, maman. Aujourd'hui, Dieu a permis à ce que nous puissions nous séparer. Et donc, je ne sais quoi dire. Je rends grâce à Dieu pour tout. Malgré tous les temps qu'on a passé ensemble, malgré votre affection, votre amour, que Dieu soit loué pour tout. Mais maman, nous te disons merci pour ton affection que tu as manifestée envers nous, tes enfants. Merci pour tout ce que tu as fait pour nous. Comme exemple, nous allons suivre ton exemple, maman, en tant que tes filles.
en tant que tes enfants, nous disons merci et nous souhaitons que Dieu puisse t'accueillir au paradis et qu'un jour nous puissions te voir, qu'un jour nous puissions nous rencontrer au paradis. Parce que nous savons que tu es quelque part à côté de notre Dieu. Merci maman. Je ne peux pas avoir beaucoup de choses à dire pour toi. Juste te dire merci pour tout le temps qu'on a passé ensemble. Merci pour ton affection, ton éducation et ton amour envers nous. Merci beaucoup, maman. Je réponds au nom de Nabine Toumadoumabiri Arlette. Je suis la petite fille de Kanega Domitila. Je suis la fille de sa fille, Foura Marie Zalandora. En fait, je rends grâce à Dieu d'abord de t'avoir accueilli, chère grand-mère. Tu as été tout pour moi. Tu as été une mère, une grand-mère, une amie. Tu étais là quand j'avais besoin de toi. Tu me réconfortais quand j'avais besoin de toi. Tu étais même mon réveil pendant mes examens. Quand j'avais besoin de quelque chose, tu étais toujours là. Je ne sais pas comment te remercier. Je ne sais pas quoi dire parce que c'est plus fort que moi. Ta douleur c'est insupportable. Nous t'avons aimé, mais Dieu t'a aimé encore plus que nous. Et voilà le jour où tu nous as quittés. On ne sait plus quoi dire. Nous sommes là en train de pleurer. Mais c'est qu'on remercie de notre part et que Dieu t'a accueilli dans son paradis. J'espère bien que tu seras toujours là pour nous. Tu prendras toujours soin de nous comme tu l'as toujours fait. Tu as été une mère formidable, une grand-mère formidable pour nous, tes petits-enfants et tes enfants bien sûr. Alors que Dieu accepte de t'accueillir dans son paradis. Continue toujours à prendre soin de nous comme d'habitude. Nous réconforter là où tu es et garder aussi une place à côté de toi. Je ne sais plus quoi dire, à part que nous t'aimons et nous t'aimerons toujours. J'espère que tu seras toujours là, dans nos cœurs, dans nos vies et même dans nos pensées. Merci grand-mère, nous t'aimons beaucoup. Nzabandora Eve, ku mazina abantu banditseho cyane nitwa Riden. Nkaba ndi umwana wa mama wa 11. Icyo nzi kuri mama yari umuntu yari arenze no kuba mama wanjye, yari inshuti, yari umuvandimwe wa hafi cyane, batuziranye ibintu byinshi. Umuntu wamaga icyizere cyinshi kuko ninjye twabanaga nawe mu buzima bwinshi cyangwa mu buzima bwe bwinshi, usanga ninjye twabaga tubana cyane. Mama urugendo rwe rwatangiye urugendo rwo kuremba, reka mvuge kuko usanga yari afite uburwayi, ariko uburwayi twari tuzi ko afite nk'ubw'umutima, bwo gukorora. Twasuspectingaga cyane asima kuko bitewe n'igihe yari amaze akorora. Mama cyane kenshi nakundaga kumukurikirana before ntaraba n'umuganga, nkiri umunyeshuri. Tujya kumukurikirana i Kanombe, nkagerageza kureba ibizamini byinshi, ariko cyane nkibanda ku nkorora, nkibanda no ku mutima. Nyuma yaho maze kuba umuganga niho natangiye kumukurikirana kuri clinique nakoreraga cyangwa nkoreraho yitwa Nanuri Medical Center. Kenshi nibuze mu kwezi mama twaramwakiraga kabiri mu kwezi, tugakora ibizamini byose bishoboka. Tugakora X-ray cyangwa ikizamini cy'ibihaha bitewe no gukura cyane, tukareba ECG, tukareba umutima we ukuntu umeze, tukareba blood pressure,
ekogarafi kenshi yaranagiraga randevu, cyane cyane akunda kugirana randevu rimwe mu kwezi yo kureba ese imiti ariho, ese efekitifu yayo ku burwayi bwiwe. Nari mfite icyizere muri njyewe, nari mfite icyizere ko uko maze kujya muri field ya medical field, nibuze mama zamukurikiranira hafi, ntabwo byansabaga amafaranga ahagije, ntabwo byansabaga gusa kumukurikirana tout simplement. Mama twaragiye muri icyo gihe mu kumuvura, ariko byageze nko muri mwaka 2020 ugitangira, niho watangiye kubona ko imiti sometimes tukamuhereza imiti tukabona efekitifu y'imiti bitewe na mbere ukabona kuba nkeya cyane. Noneho tugerageza gukora ibizamini bishoboka byinshi bishoboka. Ndakeka mu kwa gatatu niho twabonye ibintu bidasanzwe mu bihaha bye. Biba ngombwa ko bamusabira sikaneri yo mu gatuza n'inda yose irimo. Sikaneri ikintu yaje kwerekana ibintu, igisubizo kitari cyiza. Mu by'ukuri nk'umuganga kandi nk'umuntu umukurikirana, nabaye shoke. Aho nabaye shoke nuko nahuye n'ikintu ntesipekitingaga ko ashobora kuba afite, kandi ikintu cyamaze kurengerana. Kuko nakomeje gufayitinga, turakomeza tureba ko nibuze ko afite amahirwe yo kubaho, ariko mu kwa mu kwezi kwa 10 n'ukwezi kwa 11 n'ukwezi kwa 12 yari amezi mabi ku buzima bwe. Mama yacitse intege completely, nanjye ndabibona. Naraturainze imiti ishoboka yose, ndiadresa ku bandi, ariko mu by'ukuri uko umunsi wagendaga ukura niko wasangaga mama ubuzima bwe bukomeza kujya habi. Mama ari kugenda ncika kandi ndi kumubona. Gusa ntacyo nakishinja mu by'ukuri, kuko cyangwa nashinja n'abandi ko bakoze icyo bagomba gukora, bagerageje kumutabara, ariko ntabwo byakunze. Tugeze mu kwa 12 noneho ku matariki 20, ndumva ntabwo ndi kugetinga amatariki neza, noneho wabonye ko mama intege ziwe zacitse burundu, no kuvuga biragenda, ubona nawe yataye icyizere cyo kubaho. Gusa nk'umukristo ikintu nari nsigaye ni ukuvuga ngo nyuma y'ubwenge bwacu, nyuma y'ubushobozi bw'abaganga, hari imbaraga z'Imana. Hari Imana dusenga, ntabwo ari Imana ikiza malariya gusa, ntabwo ari Imana ikiza gripe,
ahubwo ni Imana ikiza koko. Ubwo hamwe no gusenga, hamwe no kugerageza imiti, twaragerageje imiti myinshi, bigeraho mbona ikintu cy'ingenzi atari imiti. Ntura Imana mama ndayisaba kugira ngo nibona koko ubushake bwayo ko ishobora kongera mama indi myaka iri imbere yakabikoze, kuko ubu ngubu imbaraga z'abana b'abantu, imbaraga z'abaganga zose zimaze kurangira. So ku itariki 21 mu ijoro w'itariki 21 yari ijoro ribi. Naratashe kuko mbona mama nta mbaraga afite, ariko kuri njye namubwiye ngo ma uzakira, ndi kugushakira imiti, kandi mu by'ukuri nabonaga kuko nta bundi bushobozi mfite. Ubushobozi nawe mfite ni ubwo kumwongerera kuraje yo kubaho, nubwo ntabwo yari na expectation yanjye yari hasi cyane. Gusa ku iyo tariki bigeze masaha ya saa 4 z'ijoro, mama icyo gihe nari maze no kujya kubyama, namuhaye imiti, nagiye kubyama, yasigaye n'abandi muri salo. Mama yaguye muri semikoma, aragwa rwose muri semikoma, barambyutsa nsanga yagiye. Cyabayeho naragerageje, ndahamagara inshuti, ndahamagara abavandimwe, turamujyana tumujyana i Kanombe ku bitaro. Mu by'ukuri twamujyanye ku bitaro, ariko ni bya bindi nyine umuntu avuga kugira bindi umuntu avuga kuko mama yari afite hope, yaragifite hope yo kuvuga ngo maybe ku bitaro hari ikindi kintu bankorera, ariko iyo hope ntayo yari iriyo sure. Gusa twamujyanye ku bitaro, abaganga bashoboka baramureba, gusa ibyo expectations zanjye zahuye n'izabo, basanze organs nyinshi zimaze kuba affected. Mama icyo nzi cyo mama agiye ahantu heza, mama yagerageje kubana neza n'abantu, uba ni inshuti y'abantu. Mama ahantu ari ndabizi neza, kandi ndabizi ntashidikanya ko mama ari mu ijuru, kandi mama aruhutse neza, kandi mama ari kudusabira. Sinabura gushimira Emmanuel Medical Center, batubaye hafi cyane mu buzima bwa mukecuru, mu buvuzi bwe muri rusange, batubaye hafi, bamukurikiranaga umunsi ku munsi. Ndashimira Dr. Park na Dr. Jen, ndashimira staff yose na Emmanuel Medical Center kuko babaye hafi umuryango, batuba hafi ku buzima bwa mukecuru. Murakoze. Nitwa Kayitare Gloire, ni umwana wa nyuma wa mukecuru cyangwa se wa mama, mu bana 12, njyewe 12. Biragoye cyane kuvuga kuri mama kuko ni byinshi cyane namuvugaho. Habanye igihe kirekire n'uyu munsi, ariwe dufasha muri byose, wadufashije mu mikurire ya buri munsi, yitanga amanywa n'ijoro kugira ngo
tube abagabo cyangwa tube abo turi bo uyu munsi. Biragoye cyane kuvuga kuri we, ariko mu ncamake icyo navuga ni uko mama yari umubyeyi mwiza ukunda abana be, cyane cyane njyewe yarakundaga cyane nka bucura bwe. Yishimiraga iterambere ryanjye, yishimiraga intambwe nziza nteye yose, kandi akanyifuriza gutera imbere. Byinshi namuvugaho mu by'ukuri kuri uyu munsi w'akababaro, ariko nubwo bwose agiye, nizeye ndashidikanya ko aho yagiye ari heza, kuko mu gihe cy'uburwayi bwe twafashe umwanya uhagije wo kumufasha mu masengesho, wo kumwatuza yakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ndetse tumufasha gutunganya. Aribyo ikintu cya mbere na mbere nshima Imana. Ikindi kandi ni uko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga mu Baroma 8:28 haravuga ngo kandi tuzi yuko ku bakunda Imana byose bifatikanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza, aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. So ndashima Imana cyane n'umutima wanjye yuko umubyeyi wanjye yagize igihe gihagije cyo kwitegura, kandi nzi neza ko ahari wicaranye n'abamarayika, aho nizeye kuzamubona mu gitondo cy'umuzuko. So ntabwo navuga byinshi mu by'ukuri, nubwo ari agahinda gakomeye kari mu mutima, ariko hamwe n'ibyo byose ndizera ko hari umwami Yesu umuri imitima uzakomeza kudukomeza muri ibi bihe, yewe n'abandi bavandimwe bose. Murakoze cyane. Kwa Mukangangwa Aziza, Mukecuru yari umuvandimwe, Mukecuru yari inshuti yanjye cyane cyane. Mukecuru yari umubyeyi mwiza, Mukecuru yakundaga abantu, Mukecuru yakundaga abantu bose, yakundaga abana be, agakunda n'umwana ari we wese ufite umwana, agakunda umubyeyi wose uwo ari we. Mukecuru ntabwo yari umuntu mubi, twabanye neza, imyaka tumaranye nta kintu cya Mukecuru nabonye, nta rwango namubonyeho, buri muntu wese yaramukundaga. Mukecuru akaba yari inshuti yanjye pe. Mukecuru tubana mu buzima, ageze mu burwayi ararwara, njya kumusura mu rugo nsanga Mukecuru ararwaye. Mukecuru yabanaga, ubwo yabyaye abakobwa abyara abahungu. Abakobwa be ntabwo bari bahari, bose bari bari mu mahanga. Ubwo ahubwo Mukecuru sinamuterera mu nzu wenyine, ari kumwe n'abana b'abahungu. Uriya umubyeyi afashwa n'umwana w'umukobwa, umuhungu agafasha papa. None rero Mukecuru abakobwa be barahari, ndamwegera nk'umubyeyi wanjye, ndamwegera nk'inshuti yanjye, ndamurwaza. Mukecuru arwaye amezi ane. Hagati yaho yarwariye mu rugo, akajya ajya kwa muganga bakamupfunyikira imiti akayinywa. Iminsi mike muri iki cyumweru gishize ararwara araremba, tumujyana kwa muganga. Kwa muganga amaze iminsi ine, Mukecuru umurwayi uburanga yabonye ubuvuzi bwinshi cyane, ntabwo aduketse ko yabuze umuti. Imiti yarayibonye, baramwegereye cyane, abana baramurwajije cyane. Ubwo bigezeho Nyagasani ararutwara. Byashimishije, urupfu rurakwiye. Hari umuntu upfa atera akaguru, atera akaboko, agahirita umutima, abandi barya ururimi bagiye gupfa. Ariko Mukecuru arasinziriye, yapfuye n'amarayika, yagiye neza, yagiye atandukanye. Ibyo nabyo twabishimiye Imana cyane. Icyo tuzi cyo Mukecuru wacu ntabwo ndumva ari byo.
Bon, mimi ni Joseph Ashambana Kanega, kakake Barakomero Domitila mwenye anatuacha leo. Ninayo huzuni sana kwa kuwa yeye ndiye alikuwa anabakia mama wa jamaa. Na ndio maana nilitoka Bukavu kwa kuja kuomboleza pamoja na jamaa juu ya kifo ya dada yangu, na si dada yangu tu, mimi ni mama yetu wa jamaa. Asante. Mimi ni mama mwenye tulikuwa tunabakia naye, mama wa jamaa, mama mashauri. Kitu yote, hakuna kitu alikuwa anafanya bila kunifichika. Wala mimi hakuna kitu alikuwa anafanya bila kunifichika. Kama niko gisi nilivyo, ni grace ya dada yangu na njoo mama yangu. Kama gisi leo na kazi niko nayo, ni grace ya makonkuru yake mashauri aliweza kumpatia maisha yangu. Na mpaka gisi tunatuacha, tunabaki na huzuni katika jamaa yetu. Mimi Chimanuka, fatana gisi tuliishi na Shanga. Shanga alikuwa mshauri wangu, alikuwa ananishauria sana. Shanga tuliishi naye siku mingi, tulitembea naye hata kwa rafiki yake. Na hapa Rwanda na Bukavu tulitembea, alinionyesha vitu yote kwa ndugu. Shangazi yangu ndo alikuwa ananionyesha vitu yote na kunipa shauri kufatana juu ya familia. Ni mwisho Shanga alifanya nguvu yote nitoke kwa village nikaenda mvile, ilikuwa ni nguvu ya Shanga. Ndio alileta ile mawazo aende mzuri, aliniprepare mzuri na gisi anafika naenda. Kitu tu mimi na regrete juu sitakuwa namuona tena. Ile shauri alikuwa ananipa sitakuwa naipata, lakini ndaendelea kufuata ile shauri alikuwa ananielezea na gisi alikuwa ananishauria juu ya kuishi na watu. Nashukuru Mungu sana na mimi na comprendre bien binafika basi. Yewe nitwa Zabandora Jean Claude Lucien, umwana w'icumi na ya mama wanjye. Mama wanjye twarabanye igihe kitari gitoya, nari ndi Kinshasa, mama atangiye kurwara arampamagara, umwana wanjye uri gukora iki Kinshasa, ngo ngwino ugaruka ndagushaka. Ubundi yarampamagaye kuri telefone ambwira ngo ndagushaka uze wowe ujye kuguma mu nzu yanyu y'Icyangugu kugira ngo badakomeza bayangiza. Ndamwumvira ndavuga ngo sawa nta kibazo nzaza. Bigeze aho ndaza, ngeze mu rugo nsanga mama yararwaye. Hari hamaze igihe nyine mama yararwaye, bajyaga bampisha. N'ikindi gihe najyaga muhamagara kuri telefone bakavuga ko mama adahari, burya arwaye bari kubimpisha. Bigeze aho ngeze mu rugo nsanga mama yararwaye, ariko nyine agifite agatege aranyakira. Turabanye aho ngaho mu rugo, turabanye kabisa nta kibazo. Bigeze aho mbona mama intege zitangiye kuba nkeya, nako akiri mu rugo gusa. Bigeze igihe nimugoroba mama araremba, duhamagara imodoka iraza iramufata imujyana ku bitaro. Gusa ndibuka mama akiri ku bitaro, umunsi twamujyanye ku bitaro, ikintu yavugaga ngo mugaburire abana banjye. Hari n'ikindi gihe twari turi muri urgence, bigeze aho numva aravuze ngo mumanure hano ngiye gucumbira abana banjye. Twari turi kumwe njyewe na sister wanjye uwo nkurikira, arambwira ngo oya mama guma aho ngaho, dore turi mu bitaro hano ntabwo. Mama akomeje kuvuga gutyo, namwe ngo oya tumwihorere. Mama yabishiragamo imbaraga ashaka kumanuka, turamufata turamumanura, amubaza ngo mama none se ko hano turi mu bitaro ni he ujya gucunga, ko hano hari mu bitaro? Oya bumva gisi ngo hariya mu nguni nabonye abantu bari gucunga, nanjye ndashaka kujya gucumba kugira ngo namwe ngurire. Ndamubwira muza sister, ndamubwira ngo tumureke tugende tumufate tujye kumwereka ko turi mu bitaro. Turamumanura, tumugejeje aho ngaho yavuze, ndamubaza ngo mama none se hariya mu nguni wavugaga nta bantu
nta bantu bari gucumba, ahubwo abo bantu bari mu bitaro baryamye ku gitanda bose bararwaye. Mama aritegereza arareba, hashize umwanya aravuga ngo ese ngo ntabwo nari nabibonye neza, ngo ngaho nimujyane kuri toilette. Tumujyana kuri toilette turamugarura. Iryo joro nyine twagiye tumujyana kuri toilette tumusubiza ku gitanda. Icyo gihe cyose yarwaye yajyaga avuga gusa ngo mugaburire abana banjye. None dimanche, hagezeyo dimanche mu gitondo ngeze ku bitaro, hari mu gitondo saa 3 zigiye kugera. Ngeze ku bitaro mushiriye icyayi, amazi n'ibindi byose bari bansabye. Ngeze aho ngaho nsanga abaganga nyine bari aho. Haza umuganga wari ugiye kumushyiramo sonde kugira ngo ajye abashe kurya, birananirana. None muganga ararangije kuvuga ngo ubwo byananiranye reka mpamagare umudogiteri tumubaze turi bubigenze gute, kuko isonde turi kuyishyiramo ikaza muri sonde hari ibintu byagiyemo. Muganga akebutse gusa gatoya ahinduye umugongo, ndi kureba mama gutya mbona mama afunze umunwa, mama aba nkaho hari ikintu kibaye. Ndaza mukozeho mbona nkaho mama atari guhumeka. Ndabaza mama nita kumuhamagara muganga yari ataranagenda. Ndabaza ngo uko mbonye umukecuru ameze nkaho apfuye bimeze gute. Muganga agarutse ngo oya. Muganga agarutse atangiye kumukoraho, mbona muganga atangiye gukoraho, ahamagaye mugenzi we batangiye kumukoraho. Petit frère wanjye nawe araza batangira kumukoraho nyine, kuko nabonye petit frère wanjye aje batangiye kumukoraho, mbona ntabwo ari kurira, ntacyo abaye. Nanjye ndikaruma ndavuga ngo wenda ubwo nyine mukecuru ntacyo abaye. Mu kanya gatoya mbona petit frère wanjye atangiye kurira. Aho ngaho nanjye natangiye kurira, mvuze induru menya ko mama yapfuye. Gusa mama wanjye yagiye ansigiye agahinda, naramukundaga, ari inshuti yanjye cyane. Ubundi no kumuhamagara ntabwo yanyitaga Lucien, yanyitaga gusa inshuti yanjye, nanjye namwitaga mama. Yajyaga ampamagara, none se inshuti yanjye bimeze gute? Ahantu hose narindi yajyaga ampamagara kuri telefone, yarampamagaraga gusa inshuti yanjye bimeze gute, wiriwe gute, bimeze gute. Nuko wanjye natakaje umubyeyi, gusa Imana imwakire, nzi ko tuzabonana kuko mama yagiye, tuzabonana. Mfite gusa icyizere ko tuzabonana mama wanjye. Njye nitwa Gisa Keve, aba narinda umwuzukuru, namwitaga tate, we yanyitaga umugabo wanjye. Umukecuru relation ye nanjye yatangiye nkiri kwiga secondaire cyane kuko niho nazaga aho atuye. Ngiye kurangiza amashuri yanjye cyane mu 6e secondaire, muri projet naje kuba kwa mukecuru. Nabaye igihe kirekire, mukecuru twabanye neza, yanyitagaho cyane, kurya kugira iki buri kanya ambwira ati wagize gutya cyangwa wagize gutya. Mbese ni umuntu wita ku bantu cyane, ukunda abantu, agira inshuti nyinshi cyane. Ikindi navuga, mbese yari sociable cyane pe. Njyewe rero nkanjye ni karagiteri y'umubyeyi, uri strong ku buryo ki nubwo yari arwaye, yari afite inkorora imaranye igihe, ariko nubwo mu bihe bye bya nyuma byamugoye, ariko wabonaga ko yari akiri strong muri we, kandi avuga ati njye ndi bukire. Njye rero ndi umuturanyi w'aho yari atuye, nakundaga kuza buri weekend, narazaga kumusura cyane muri aya mezi 3 ya nyuma, ariho ibintu byatangiye kumukomerera kuri we, nari mpari. Icyumweru kimwe narazaga ngasanga ntacyo, gakina ku makarita, iyo atameze nabi nyine
yariramburaga akaba yagera ku muhanda. Gusa icyumweru kibanziriza nka 2 bya nyuma nasubiyeyo nsanga umukecuru ameze nabi cyane, ararwaye, ntabwo akiri kunda kugenda, kurya byaranze, ndetse ni nacyo kimwe mu bintu byagoye cyane byari bijyanye no kurya, ko ntabwo yari akiri kubasha kurya. Muri mezi 3 ya nyuma kurya byari byaramunaniye pe, ibiryo yaryaga yari atunzwe n'amata nayo kandi akamurya mu nda, ikintu cyose ariye kikamurya mu nda. Donc yari amaze kugira ibibazo byinshi, hari ikibazo cyo mu bihaha, hari ikibazo cy'umutima, ntabwo bari kwita bamujyana kwa muganga muri serumu kubera ibibazo by'umutima, ugasanga nyine byarangiye nabi cyane ku buryo ki organe interne zari zaferinze cyane. So ngiye ku rwego rwanjye ukuntu mbyumva, nubwo yari akomeye cyane kugira ngo umuntu agere hariya agihatiriza, bisaba imbaraga nyinshi cyane. Ubwo nyine muri iki cyumweru yaducitse, gusa ububabare nawe ubwo yarabucitse, ndakeka ahantu ari aguma mu mahoro, kandi tuzamukumbura cyane. Njye yakundaga kunsetsa cyane, n'ibintu by'amasoni cyane, ati wowe mugabo wanjye n'ibiki byose, agakunda kunyitaho cyane bijyanye no kurya, ati wariye peti bimeze gute. Ni umuntu yita ku bantu cyane. I will miss that. So yarakoze cyane, kuduha example nziza. Ni byinshi umuntu yamuvuga agiye kugira, ariko ni ibyo nyine arukire. Imana imurinde. Moi c'est Arline, la petite fille à tâter. Tate, tu es parti si vite, tu me manques, tu vas me manquer et tu me manqueras, Tate. Tate, je n'ai pas beaucoup de choses à dire, je n'ai pas beaucoup de choses à faire, so it's too hard. C'est vraiment difficile de comprendre votre disparition, mais Dieu t'a aimé plus que nous. Love you. Mwiwe, nitwa Mudakima Marcel, ndi umwana wa 6 wa mukecuru. Madame, turashima Imana ko yava mu byiza no mu bibi muradushima. Kuvuga kuri mama ntabwo byoroshye, ariko n'utagira icyo wavuga ntabwo ari byiza. Mama yari inshuti yacu kandi yari inshuti yanjye cyane. Ndavuga cyane ku burwayi bwe ko nagize umwanya wo kumuvuza. Twaragerageje ahantu hose tumujyana kwivuza. Twagize relation, twagiye ku baganga batandukanye, ariko Imana yabishatse ko biba ubungubu. Mama yarwaye ikigabo, ntabwo yashakaga kugaragaza ko arwaye. Kenshi na kenshi nazaga ndamufata nkamujyana kwa muganga, akababara, ariko akanyereka yuko aracyafite imbaraga kandi ngomba gukomera. Kugeza ku munsi wa nyuma atangiye kugenda, tugiye i Kanombe, yakomeje agaragaza imbaraga ze. No ku munota wa nyuma yambwiraga ko akomeye. So mama mu buzima bwe yari umuntu ukunda akazi cyane, yadushishikarizaga ndetse gukora cyane. Ibyo nzamwibukiraho. Yadusize twese turi abagabo,
dushingiye kandi njyewe yanyitaga Shabade, yari yamaze kwibagirwa n'izina ryanjye. Imana yaduhaye abana babiri, mama yishimiye cyane. Igihe cyose yarwaraga yanyitaga Shabade, Nyabade, abana gute, yakundaga abana bacu cyane. Mama icyo twamwibukira, yakundaga ko tumuzanira abana, atugaburira, tukirwa nawe. Kumuvuga ni byinshi, ariko reka nsigire umufasha wanjye nawe agire icyo avuga. Gusa Imana imwe ubuhukiro budashira. Biragoye cyane kugira ikintu umuntu yavuga. Nanjye nagize umugisha wo kuba umwe muri uyu muryango, wo kumenya mama. Nitwa Kayirangwa Letitia, umukazana, ariko iryo zina sinigeze ndibona mu muryango. Nabaye umwana ndisanga. Ntabwo washobora kutisanga mu muryango waramenye uyu mubyeyi. Biragoye no kugira ikintu wamuvugaho muri videwo. Yari urukundo rwigendera, ni urukundo ruzima. Arakunda, azi gukunda. Urabura akagubaza umwana wanjye bite kudaheruka, kutazana abana. Watinda we akiyizira, nta mbaraga afite, ariko akaza kugushaka akaguhamagara, umwana wanjye nkoherereza iki. Si ibintu, ahubwo umutima we wari urukundo. Numva umurage asigiye ari urukundo. Yaradukunze, atwigisha no gukunda abandi. Kenshi bamwitaga mama sociale, kandi koko yari umubyeyi utagira inenge. Atari uko tumuvuga kuko yagiye, nize kujya mbwira ikintu umuntu akiriho. Yaradukunze kandi yarinze ataha. Twamusuraga mu rugo, twamusuraga kwa muganga, bose tumwibutsa ko natwe tumukunda, kugira ngo atumva ko yakunze abatazi gukunda. Abage yadusigiye mu rukundo, nicyo kintu dufite, icyo tuzakomeza. Twashoboye kumwereka urukundo uko dushoboye, kandi turizera Imana ko nawe atagiye mu mutima we yumva ko abana batamukunda. Icyo nshima Imana cyane, ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Mama yabonye umwanya uhagije wo kwitunganya, yariteguye, yashoboye kwitegura by'ukuri. Ntabwo yarangije nabi. Yabonye abana be bari hanze, ababaye yifuza ko baza, keretse umwe wari utaragera mu Rwanda, ariko abandi bose barabonanye. Kandi no mu by'umwuka, kuko twizera ko ijuru ririho no kurimbuka biriho, yabonye umwanya wo kwitunganya. Twaramusuye kwa muganga mu minsi ya nyuma, n'uburyo yarangije, ntabwo yarangije nabi pe. Nicyo umutima wanjye, nicyo gihumuriza umutima wanjye. Nkumva nubwo tubabaye ko tumubuze, ariko tunezerewe ko hagiye ari heza, kandi tuzabonana. Imana imugisha. Jina langu ni Uranza Bandora Kariza. Niko binti wa kwanza wa Mkechuru. Niko mtoto wa tatu wa Mkechuru. Wa kwanza na wa pili walikufaka, minjo. Donc minjo fie mkubwa wa minjo, mtoto wa kwanza wa Mkechuru. Mama, sijui vya kusema juu ya mama. Mkechuru alikuwa rafiki yangu sana sana sana. Alikuwa roho yangu na mimi nilikuwa roho yake. Hakuna kenye Mkechuru angefanyaka, hata alikuwa mbali na mie usiniambia. Kila kitu yenye Mkechuru alikuwa anatafuta kufanya
hata alikuwa mbali na mie, alipashwa niita kwa telefoni, ananiuliza mimi nataka fanya hivi, nifanye hivi ama hapana. Tunapatiana shauri na Mkechu. Mkechu alikuwa rafiki yangu sana sana, alikuwa mama mzuri kwangu sana. Alinichunga, alinizala, aliniadibisha, akanifundisha kujua kuishi, akanifundisha savoir vivre na batu, akanifundisha gisi ya kuishi maisha na gisi ya kuishi mnyumba mimi napashwa kuwa ndani. Huyu ni bwana yangu anaitwa Aristide Nyatanda. Kama leo niko mwanamke, ninafanya 27 mu mariage juu ya Mkechu. Niliolewa niko mtoto, niko na 16 ans. Mkechu wa kuniachilia, alinishauria siku kwa siku. Alikuwa karibu, niligonjwa akakuwa karibu na mie, nilizala akakuwa karibu na mie, nilipata shida akakuwa karibu na mie, nikipata magumu na furaha Mkechu alikuwa pamoja na mie. Mama yangu sijue ndeza semaye, alikuwa mama mzuri sana, alikuwa mshauri mzuri sana. Hakukuwa napenda hata watoto bakorogani, hakukuwa napenda mtu asirike. Nikisirika tu mama nauzika. Mama alikuwa mwanamke mzuri sana, alikuwa mama mwenye alikuwa sociale sana mu societe. Kubatoto yake fasi yote kwenye alikuwa napita, mama alikuwa mama shujaa, alikuwa mama wa upendo sana. Alipenda watoto yangu sana, alikuwa anabafanyia kila kitu kama tate, na watoto walikuwa wanampenda sana. Sijue vinyende za sema kwenye mama iko, Mungu alimpenda kunishinda. Mama alianza gonjwa, alijikaza sana sana mama. Aliona hali yenyewe anaanza gonjwa ya mtuko msituation mbaya ya corona, hakuna njia ya kupita, alijikaza na kuwa namuita kila siku, mama umezute. Niko bien. Lakini saa ilifika kipindi nasikia mliko mbana niambia nyama niko mbaya, lakini sipendi kuvunja moyo juu hakuna kwenye utapita. Niliomba Mungu anisaidie njia ionekane. Njia ilionekana, nikatafuta njia mrudi wose mama apate kumsaidia. Nikatuma mtoto mbele Sofia. Nyuma nikapata njia, Mungu akanisaidia nikakuja karibu ya mama, akaniona akafurahi sana. Nilichunga mama, nilimgonjwesha, na kama mama amekufia mikono yangu, ninashukuru Mungu sana. Juu ilikuwa susi ya mama nimchungi na kufia mikono yangu. Nashukuru Mungu. Aliniambia kila kitu kenye mama anapaswa ambia mtoto. Aliniachia baraka zote za mzazi. Ninasikia na kushukuru Mungu. Ya lazima endeza sema nashukuru Mungu sana juu mama alienda fasi ya mzuri. Alitengeneza, alipata muda wa kuomba, alipata muda ya kushukuru Mungu kwa magonjwa, na alipata mwisho mzuri. Tulipata muda kumsindikiza kwa sala na kwa maombi. Kweli mama, Mungu akubariki. Mungu akuzidishie kwa yote yenye ulifanyaka kwa maisha yetu. Mungu akubariki sana. Mungu akulipe. Na niko na imani siku moja tutakutana na pamoja mbinguni. Kia mwisho kiendeza sema mama alipata mwisho mzuri. Mama mbele ya kwenda alinionyesha njia zenye anapitia. Aliniongelesha, akanionyesha gisi milango inafunguliwa kwake. Ninashukuru Mungu sana. Mama yangu mwende mzuri. Mungu akupokee. Siwezi kusahau maisha yangu juu ulikuwa rafiki yangu wa karibu. Nashukuru sana.
Mie naitwa Aristide Matanga. Mie niko muko wa Mkecho, lakini kupitia gisi tuliishi, mie hatukuishi sawa mama na mkwe, lakini tuliishi mama na mtoto. Wakati alinipatia mwanamke, ananiambia, mtoto yangu, huu mtoto nabeba, mwende mwanze maisha. Ukweli na maisha tulianza. Akaniambia, na wewe uko mtoto mwa watoto, mimi sikuona tena sawa mkwe. Kama unapata kakiazi usiniime, kama unapata shida usinifuchike, vyote vitaweza fika, unikimbilie sawa vile mama, na mie nitakukamata sawa mtoto. Kweli alinipatia mwanamke, tunafikisha leo miaka 27 ya ndoa. Shida zote tulipata, mama alituasiste. Mke wangu akizala, mama atakuya kuchunga bibi yangu, na watoto wote banasikia wanafurahi kuona tate kwa karibu yao. Na mie siko tena mkwe, nilikuwa mtoto mtoto. Basi mama yangu alinishauria, alinionyesha gisi mtu anapaswa ishi na mke mnyumba, na ni vile vile tuliendelea mpaka gisi leo na shie tunakuwa batu bazima wenyi msiku zinatarajia na shi tutakuwa batate sawa vile na hii tutakuwa tunaanza muita tate. Basi kwa kuona Mungu alitaka leo amuite, tunashukuru juu alitengeneza, anaenda njia ya mzuri, anatuacha, anatusikilizanisha shie wote. Hakuna mtu mwenyi alishakorogana na mwingine, kupitia shauri zenyi aligusa fasi yote kugisi alituzala shie wote, na vile anangua naenda. Tunashukuru Mungu juu ile ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Tunaomba tu Mungu mwenyi alimpatia ile mwisho mzuri, na shie Mungu atusaidie tukupata mwisho mzuri sawa ile ya tate. Na mahali kwenye tate iko atutengenezee makao, na shie kama kesho tunaitiwa tumukutane, na tunayua kama ingali matunda yake ndio itabakia tena na shie nyuma yetu. Sina mingi ya pale. Nashukuru kuona tata alituacha, tuko watu wazima. Nashukuru kuona mwanamke aliniachiaka niko naye miaka 27 ya ndoa, na watoto wote tuko nabo. Benye kila mtoto yangu alikuwa nakutana anapenda tate amjogele. Kila mtoto ya Mkecho yote alikuwa anapenda tate amjogele. Maana alikuwa tate wa watoto yote na ni mama wetu shie bote. Tunashukuru Mungu kwa kuona alituacha mzuri. Tunashukuru Mungu kwa kuona alitulaga na alitengeneza na alienda kunjia mzuri. Asante. Nitwa Zawandora Jean-Jacques. Nanjye ndi Mungu wa Mkecho. Icyo muziho ni byinshi cyane. Yaratukujije twese. Igihe muze yashaje yarambwiye ngo nawe ntabwo azafirira Icyangugu, ashaka nawe azafirira i Kigali. Namwe umura tuzakuzana nawe. So ni byinshi cyane ushobora kumuvugaho. Kandi ejo bundi mbere ko ashaje yaraze arasezeraho, ariko umva ko iyo umubyeyi yagwaye yagusuhuza gutyo cyangwa aguha intoki gutyo, numva bisobanura ibintu byinshi. Ni byinshi, nta byinshi mfite byo kuvuga. Icyo musabira Imana
kumwakira mu bantu. Murakoze. Niko naitwa Kaitira Joseph. Nilikuwa mamangu sana, nilikuwa mpenda sana kuva muri Kongo. Kutoka Kongo tukua pamoja mpaka hapa Rwanda. Sasa akagonjwa huko Rwanda, alikataa pona, kisha akaenda kina naisha kitu kizuri sana. Nilikuwa mpenda sana, alikuwa ananifasiria tekerezo, ananifasiria kisi nakuwa mu buzima, ananifasiria mzuri mu tekerezo, mu bikorwa. Umubyeyi mwiza pe, inama yangiraga byose kuko badusize nyine, akundi nyine uko ubuzima bumeze, akundi Imana mwakire mbayo kandi tuzaza tumusabira ku Mana. Ngewe nitwa Antoinette Nzabandora, nkaba ndi umukobwa wa Innocent Nzabandora, mukecuru akaba ari Mundogo. Rero umukecuru ndamushimira ibintu byose yabashije gukora. Yari umumama ubona ufite courage mu bintu byose, ntabwo yacikaga, mbese yiremezaga mu bintu byose. Wabonaga afite imbaraga, ashaka gukora cyane, yakoreye umuryango bihagije. Ibyo byose ndabimushimira. Ikindi, umukecuru yakundaga abana, yakundaga abuzukuru be, akakunda umuryango. Wabonaga igihe cyose yitanga, nta kintu na kimwe cyangwa ahantu yumvaga ari ikintu abure kujyaho. Igihe cyose wabonaga aho twebwe twagize intege nke, we yumvaga rwose ashaka kujyayo, ashaka kurepresenta famiye, mbese famiye ibe represente ahantu hose ari. Ibyo byose ndabimushimira. Mu burwayi bwe wabonaga ari umuntu ukomeye pe, ku buryo ntabwo twari tuzi ko ashobora kugenda vuba, ariko imigambi y'Imana itandukanye n'iyacu. Turashima Imana ku buzima bwe, turashima Imana ku mirimo ye, turashima Imana kuri byose. Icyo nsaba umuryango nuko ubu ngubu nta n'umubyeyi n'umwe tusigaranye, bose bamaze kugenda. Icyo nsaba umuryango rero nuko dushira hamwe tugakundana, kubera ko ababyeyi bacu bari bafite urukundo, ababyeyi bacu baradukundaga. So natwe tugomba gukomeza urwo rukundo baduhaye, badusigiye nk'ingagi. Mama, njyewe n'umuryango wanjye turabizi neza ko wadukundaga cyane, ndetse akenshi wagiye utwitangira. Ni ukuri watubereye umubyeyi mwiza, ntabwo utagize ngo tugire ubuzima bwiza. Ni byinshi wakoze mu buzima bwacu, hari byinshi nakwigiyeho cyane: gukunda abantu, kwakira buri wese,
kwitangira abandi n'ibindi. Mbese muri makeya nakubonyemo intwari ikomeye. Imana igutuza heza, yewe ni byinshi navuga nta nubwo nabasha kubirangiza, ariko famiye yanjye nayo yagira icyo ikubwira. Mama, nanjye mfashe kano kanya kugira ngo imbere ya byose ngushimire wambereye umubyeyi koko. Ndashimira Imana ko yagushyize mu buzima bwanjye. Mu by'ukuri ntabwo nagufataga nka mabukwe kuko nawe ntigeze ufata nk'umukazana, ahubwo wari umubyeyi wanjye nanjye nkaba umwana wawe. Wanyereye imbuto ntageze mbona ahandi hantu, wangaragarije urukundo ntashyira ku munzani ngo nshobore kuwupima. Ibyo wankoreye ni byinshi cyane sinabimenya. Imana n'umuco izakubaha. Wambaye hafi aho nari ngukeneye, mu bikomeye, kuko nabaga ndi njyenyine mu rugo n'abana, umutware wanjye atari hafi. Nta kibazo nigeze ngira cyo kwigunga ngo numve ibintu birakomeye. Wabaga uhari ukabagaragaza, ukamfasha uko ushoboye. Mbese wankoreraga n'iby'umubyeyi akavuga. Ukamushimira mbikuye ku mutima, kandi usezeranya ko urukundo warebye mu bana bawe tuzarusigasira, ntabwo tuzigera turuvura. Tuzaguhesha ishema mu bandi, umara ntabwo usize ibigwari. Tuzi neza yuko abeza badapfa bararuhuka. Uri imbere ya jambo, ntabwo tubishidikanyaho. Inshuti zawe zabihamya, aho wanyuze hose babihamya. Wari urukundo rugenda mu bantu, ntabwo wari ubusanzwe. Nyagasani azibuka ibyiza wakoze, imirimo yaguherekeje hano ku isi izakubakira. Uzagende turaheza mu ijuru, ukomeze udusabire kugira ngo tuzagusanga mu ijuru. Ndagushimira rero, kandi ngusezeranya ko nzasigasira urukundo twigishije. N'abana bashobora kugira ijambo ribabwira muri kano kanya. Ndagukunda cyane, wambere umubyeyi mwiza. Igihe wadufashe mwiza, igihe twasaga iwawe twakiraga ubwishimo, kandi ukanatwubakira ukadukorera ibintu byose. Ndagukunda cyane, nubwo ntashobora kuzaho. Ndakwifuriza umugisha, kandi aho uzajya aba ari mwiza. Ndagukunda cyane. Ndagukunda cyane, kandi ndagashimira ukuntu mwatureze, kandi ndagasabira kuba wagiye uzamera neza, kandi ndagukunda cyane, kandi ndakwifuriza ko tuzageraho uri. Ndagusaba kuba abatabasha turasa neza, kandi ndagusaba ko tuzageraho ijuru, kandi ndagusaba kuzaguma mu ijuru, uzamererwe neza, kandi nzagukunda ubuziraherezo.
Mon nom c'est Arnie. Au fait, Domitila, c'était une grand-mère merveilleuse pour moi. Elle m'a beaucoup marqué, elle m'a donné son temps, elle nous a aimés avec un amour inconditionnel. Elle pouvait tout sacrifier pour nous. Je suis reconnaissante parce qu'elle me donnait toujours son temps. Et quand j'appelais, elle était toujours là avec moi. Mais ce qui m'a vraiment beaucoup marqué, c'est qu'elle m'a donné le courage de m'approcher plus de Dieu. Quand je l'appelais tout le temps pour prier avec elle, elle m'encourageait, elle m'a prié avec moi. Même quand elle se sentait vraiment, même quand elle ne se sentait pas bien, elle va toujours prier, elle va m'écouter, peu importe la douleur qu'elle avait, elle m'écoutait toujours. Elle priait avec moi et là, pour moi, c'est un cadeau que j'ai reçu d'elle en fait. C'est le meilleur cadeau en fait, quand elle était là pour m'écouter, même quand elle ne pouvait pas parler, je me rappelle, elle pouvait toujours écouter ma prière. Et ça m'a encouragée comme sa petite fille. Et ça me donne du courage de toujours croire en Dieu et toujours prier, même quand les choses sont trop difficiles. Là, je ne savais pas que je ne serais pas là pour ton dernier jour. Mais merci à Dieu, parce que je sais là où tu es, tu te reposes. Tu es là, tu te réjouis avec ton Créateur et les anges. Tu m'as vraiment marqué. Et moi, je pensais toujours te revoir un jour. Mais c'est vrai, je vais te revoir au ciel. Merci beaucoup de m'avoir aimé avec un amour inconditionnel. Je t'aime beaucoup. Je t'aimerai toujours. Pour me prononcer, juste pour dire au revoir à ma grand-mère Domitila qui nous a quittés ce dimanche. Vraiment, c'est une blessure profonde. Ça m'a fait très mal, comme ça fait très mal à tout le monde. En tout cas, c'est une surprise qui ne m'a pas plu vraiment. Ça me fait encore très mal. Nous essayons de comprendre, mais c'est pas facile. C'est pas facile de l'oublier. Elle était sociale avec tout le monde. Elle n'avait pas vraiment de problèmes. Vraiment, ça nous fait très mal, nous tous. Que Dieu la repose en paix. En tout cas, comme je vivais avec elle, je ne pourrais pas y penser un jour la voir dormir sans se réveiller éternellement, vraiment. Comme Dieu l'a voulu, nous remercions Dieu de l'avoir reposée en paix. Et que toute la famille reste en forme et Dieu va nous guider à nouveau. Merci, grand-mère. Pour toi, je dis bon voyage éternel. Va préparer une place aussi pour moi. Car un jour, j'espère qu'on se reverra au ciel, dans les royaumes éternels. Gloire à Dieu. Nitwa Nzabandora Kitumaini Esperance, nkaba ndi umwana wa karindwi wa mama Kanega Domitila. Mama ntamuvugaho ibintu byinshi cyane, ariko iby'ingenzi ni urukundo. Mama definisiyo y'ubuzima bwe yari urukundo rwa rundi atamenya ngo uyu nguyu ava hehe aturuka hehe n'uwa hehe, we yitwaga gusa ndibuka muri quartier aho ni ukuvuga ngo aho ageze mu mezi abiri cyangwa se ukwezi kumwe abana bose babaga bamuzi tate. Abagore bose bakamubonamo, mbega simbizi, yari afite urukundo rudasanzwe. Njye ndumva ariyo murage yasigira cyangwa yasigiye ari rwo rugero rwiza namufatiraho. Mama nzamwibukaho ibintu byinshi, nzamwibukiraho ibintu byinshi, ariko ikintu kizamarika cyane mu buzima ni amasaha ya mu gitondo
nabyukiragaho mbere yuko njya ku kazi nkamuhamagara ati wabyutse ute, nawe akambwira bimeze neza. Nava ku kazi nkamubaza ati wiriwe ute, najya guteka akambwira ati gashyiraho akavidewo turebe ibyo uri guteka. Nari ndi kure mu mahanga ariko ndetse ko msi twabaga turi kumwe nawe, kuko ibintu byinshi nakoraga yabaga ari kubibona. Ubwo rero mama uri umubyeyi mwiza, turagukunda cyane, ariko Imana nayo yagukunze kuturusha, yaraturushije kugukunda, ubwo ihitamo kugutwara kandi ntabwo twayibaza impamvu. Imana ikora ibikwiriye. Niyo mpamvu rero turatima Imana usingizwe mu bino bihe byose, uko wamujyanye urabizi impamvu, kandi ko tuzabaho nyuma yiwe urabizi. Ariko ndabizi ko aho uri mama uri ahantu heza, kandi uzakomeza ujye utureba, ujye uturebera. Nuko rero ugire iruhuko ridashira kandi udusubirize na papa iyo mu ijuru. Murakoze.